Mwaramutse Yesu ashimwe, turi kuri gusenga Mame Ebenezer. Karibu dushyire Yesu hejuru. Igitondo cyiza kandi ahantu uri shalom, igihugu cyose uherereyemo, ramburira Imana amaboko, umwami yubahwe, Kristo yamamare. Njye muri kumva ni Mame Ebenezer kuri mikoro. Imana ihabwe icyubahiro. Reka turirimbe indirimbo y'Ijana na 67 mu gushimisha Imana. Turaririmba igitero cya mbere na refrain gusa. Imana ishimwe. Karibu turirimbe. Iravuga ngo Yesu niwe nishemo, yambereye ubuhungiro, ntacyankuraho amahoro, yambereye ubuhungiro. Umwami Yesu, umwami ni igitare gikomeye, haleluya, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Umwami Yesu, umwami ni igitare gikomeye, haleluya, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Umwami wanjye, umwami ni igitare gikomeye, umwami Yesu gikomeye. Iyo Yesu we, umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Iki gitondo umwami ni igitare gikomeye, uyu mwanya gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Aya masaha umwami ni igitare gikomeye we, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Amen. Yesu turagushimye, niwe twihishemo, waturinze, wabanye natwe. Tugushimiye ubuntu bwo kubaho, utubereye ubuhungiro. Turagushimiye, utubereye amahoro. Turagushimiye, utubereye igitare gikomeye. Turagushimiye, utubereye umwami ukomeye. Turagushimiye, nushyirwe hejuru umwami w'abami. Niwubahwe mwami mwiza, niwubahwe igiti cy'inganzamarumbo, niwubahwe shuti nziza, niwubahwe mwami, niwubahwe, niwubahwe. Uko niwe twihishemo, niwe utubyukije, niwe uduhaye kubaho, niwe uduhaye gukanguka, niwe uduhaye gukanura amaso bikemera, niwe uduhaye kubumbura umunwa bikemera, niwe uduhaye amatwi kumva bikemera, niwe uduhaye ibirenge bikemera, niwe uduhaye ururimi kongera kuvuga bikemera. Haleluya, ni wowe twihishemo. Turagushimiye, uri igitare gikomeye kidukingira dusinziriye, uri igitare gikomeye kitubundikira. Haleluya, uri Imana itanga ubuzima, uri umwuka wera, uri muri twe, wowe dusubiza mu mwuka tukongera tugahumeka, wowe utuzura nyaryo dusinziriye, tuba tumeze nk'abashyizweyo. Haleluya, ariko ukaza ukadukangura, ukavuga ngo nitubeho, tukongera tukabaho, tukavuga ngo nitubeho, ukavuga ngo nitubeho, ukadusubizamo amahoro, ukavuga ngo nitubeho, ukatubera igitare. Haleluya, turagushimiye mwami, turagushimiye ubuhungiro bwacu, turagushimiye igitare cyacu, turagushimiye mwami. Izina ryawe ni ryiza, wakoze kubw'uyu munsi, wakoze papa, guhinduranya ibihe, uhinduye ibyari ijoro, uhinduye umunsi. Haleluya, ubunyuranye ibihe nushimwe, izina ryawe ni ryamamare. Amen, amen. Imana ishimwe iduhaye umunsi kongera kubaho ku buntu, kongera guhumeka ku buntu. Izina ry'Uwiteka rihimbazwe. Haleluya. Reka rero dusome Zaburi ya 25 umurongo wa 15. Zaburi ya 25 umurongo wa 15 haravuga ngo amaso yanjye ahora yerekeye ku Uwiteka, kuko azakura ibirenge byanjye mu kigoyi. Amaso yanjye ahora yerekeye ku Uwiteka, kuko azakura ibirenge byanjye mu kigoyi. Reka tuvuge rero noneho uyu munsi
amaso yacu tuyerekeje ku Uwiteka, kuko Uwiteka ari bukure ibirenge byacu mu kigoyi. Haleluya, haleluya. Amaso yacu ni ukuvuga ngo kwizera kwacu, ibyiringiro byacu. Ni ukuvuga ngo iyo urebye umuntu ukamutumbira, iyo urebye umuntu ukamuhanga amaso, iyo urebye umuntu ukamwitegereza cyane, ni ukuvuga ngo umutima wawe, ibitekerezo byawe, ibyawe byose byimukira kuri uwo muntu. Natwe rero amaso yacu turi kuyareba ku Uwiteka, niwe turebyeho, niwe duhanze amaso, niwe twiringiye, niwe dutegereje, niwe dushaka. Haleluya, niwe twizeye, niwe twikomejeho, niwe dufasheho. Haleluya, niwe turebyeho. Umwami ngo amaso yacu ahora yerekeye ku Uwiteka. Rero iki gitondo amaso yacu tuyerekeje ku Uwiteka. Uwiteka we, tukwerekejeho amaso, turakurebye, ni wowe turebye, ni wowe twiringiye, ni wowe twizeye, ni wowe duhamagaye, ni wowe dusenze, ni wowe tubisabye, ni wowe tubibwiye. Uwiteka we, ni wowe dushyizemo kwizera kwacu. Haleluya, kuko ari wowe uri bukure ibirenge byacu mu kigoyi, kuko ari wowe uri bukure intambwe zacu mu kigoyi, kuko ari wowe uri bukure amaguru yacu mu kigoyi, kuko ari wowe uri bukure ibyacu byose mu kigoyi, kuko ari wowe uri bukure. Haleluya, haleluya, aho tugomba kugera tukahagera, kuko tuvuye mu kigoyi. Imana ihabwe icyubahiro. Amaso yanjye ivuge wowe, amaso yanjye ngiye Mama Ebenezeri nyerekeje ku Uwiteka. N'ubundi mpora nguhanze amaso, ni wowe ndindiri, n'ubundi uyu munsi nguhanze amaso, ni wowe nerekejeho, ni wowe nshaka, ni wowe nkeneye, ni wowe mbibwiye, ni wowe mbisabye. Haleluya, Uwiteka we, ni wowe ndindiriye, ni wowe nifuza, ni wowe nasizemo kwizera kwanjye. N'uyu munsi nongeye kwizera, ndakwizeye. Haleluya, kuko ni wowe wica ugakiza, niwe wakura ibirenge byanjye mu kigoyi. Ibigoyi byose intambwe zanjye zari zihagazemo zivemo mu izina rya Yesu. Nawe senga mu mazina yawe, isengere. Haleluya, isengere. Igitoro tuba twazindutse ngo umuntu wisengere. Hari aho muzumva nsenga nisengera, hari aho uzumva cyangwa se nsenga muri rusange, ariko nawe niba uri kumva iyi audio cyangwa kureba iyi video, jya uhita wisengera mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo turarifata tukarihuza n'ubuzima bwacu. Imana ishimwe, Imana yubahwe. Mwami Yesu, turagushimiye. Iki gitondo ni wubahwe, ni wowe twizeye Mwami. Amaso yacu bivuga ngo ibyiringiro byacu, bivuga ngo kwizera kwacu, bivuga ngo gutumbira kwacu, bivuga ngo gutabarwa kwacu, bivuga ngo kwifuza kwacu tukwerekeje kuri wowe, kuko niwe wenyine uhaza kwifuza kwacu, kuko niwe wenyine ureba mu mitima yacu ukamenya icyo dukeneye, kuko niwe wenyine wo kwizerwa, kuko niwe wenyine ngo iyo tukurebyeho tuvirwa n'umucyo, ngo bamurebyeho bavirwa n'umucyo, ngo bamwizeye bavirwa n'umucyo. Haleluya, natwe amaso yacu Mwana turakwizeye, turakwiringiye Uwiteka. Nta handi, nta wundi, nta handi turebye, nta handi twerekejemo amaso yacu. Icyerekezo ni kuri wowe, ni kuri wowe Mana, ni kuri wowe Rubasha. Wowe dukure mu kigoyi, aho ibirenge byacu byari biri, bikureyo. Rirengera intambwe zacu, vanayo intambwe zacu, vanayo ibirenge byacu mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu gukora kwa Yesu. Yesu, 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 Yesu. Bohora ibirenge byacu, bohora amaguru yacu, yakure mu bigoyi by'abagoyi, yakure mu kigoyi cy'umugoyi, yakuremo aho amaguru yacu yaraboheye, aho intambwe zacu zari zifatiwe, aho ibirenge byacu byari bifatiwe. Mu izina rya Yesu, buri kigoyi cyose kiveho,
intambwe zacu zivemo, gicike. Bibiliya avuga ngo ikigoyi kiracitse, ngo natwe tuvuyemo turi bazima turakira. Haleluya, turakira. Igitondo ni cyo gukira ibigoyi, igitondo ni cyo gukira ibigoyi. Yes, iki gitondo ni cyo gukira ibinyururu byari biri ku maguru yacu. Igitondo ni cyo gukira kw'intambwe zacu, tugere ku misozi y'amasezerano yacu, aho twagendaga dukururuka, aho twagendaga bizanga, aho twagendaga binaniranye, aho twagendaga bitatworoheye kubera ibigoyi byari biri ku maguru, kubera ibigoyi byari biziritse intambwe zacu. Tubohoke mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ntabwo turaba gufatwa n'ibigoyi, hoya, turabihakanye, turabizanze, turabivuguruje ku mazina yacu, mu buzima bwacu, mu izina rya Yesu. Turasenze ngo amaguru yacu yihutishwe nawe Mwami, turasenze ngo amaguru yacu yambutswe nawe, turasenze ngo intambwe zacu zihutishwe nawe, turasenze Mwuka w'Imana wihutisha ibintu, utwihutishe. Kubera ko hari aho twadindijwe n'ibigoyi, utwihutishe. Kubera ko hari aho twafatiriwe n'ibigoyi bituma tugenda gake, utwihutishe. Kubera ko hari aho ibigoyi byari byaraduteretse, hatuvane mu izina rya Yesu, utugeze aho tugomba kubarizwa, ku misozi y'amasezerano yacu, ku misozi y'icyo tuvugaho, ku misozi y'icyo waturemeye, ku misozi y'icyo watugeneye, ku misozi yacu Mwami. Haleluya. Urakoze Yesu kudukura mu bigoyi, urakoze Yesu kubohora amaguru yacu, urakoze Yesu kubohora amaguru y'umwuka, amaguru y'umubiri. Turasenze bari bafite ibigoyi by'indwara, ibyo byose biveho. Bari bafite ibigoyi byo kunanirwa mu mwuka no mu mubiri, ibyo byose biveho. Buri ngoyi yose yariri, buri kigoyi cyose cyari kiri ku maguru yacu gishye gikongoke, kuko Uwiteka ari we ukuye ibirenge byacu muri ibyo bigoyi. Imana ishimwe. Urakoze Papa, singizwa. Urakoze kurengera amaguru yacu, urakoze kurengera ibirenge byacu Mwami. Urakoze Mwami. Iki gihe ari igihe cyo kutwihutisha, ukatugeza aho tugomba kugera, kubera ko tubohoye burundu. Ntawe uzongera kuboha intambwe zacu, ntawe uzongera kuboha amaguru yacu, ntawe uzongera kuboha Yesu ibirenge byacu, kubera ko Uwiteka wowe iyo utubohoye, ntawe wongera kutuboha. Iyo udukijije, ntawe wongera kuza. Oya. Urakoze Mwami. Burundu ibigoyi bicike, bituveho burundu. Ibigoyi birangire, ibigoyi bishye bikongoke mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, twakiriye ubu buntu ku birenge byacu, twakire kugera ku misozi y'amasezerano yacu. Urakoze Mwami kuduhuza n'ibyacu, urakoze Mwami intambwe zacu kuziha umugisha, amaguru yacu ahabwa umugisha, aho turi bujye duhabwa umugisha mu izina rya Yesu. Ibyo turi bukoresha amaguru yacu duhabwa umugisha mu izina rya Yesu, tukubahishe. Urakoze Papa. Amen. Shalom. Umunsi mwiza. Niba ari ubwa mbere, ukore subscribe, kandi twibuke dukore na share. Gira abantu byukije basenge, basingiza Imana, kandi basengere n'umunsi wabo, ni inyungu zabo. Imana ihabwe icyubahiro. Shalom.